Kuri uyu wa gatatu, ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi REB cyitabye komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo bya leta ngo gitange ibisobanuro ku makosa yagaragajwe na raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ya 2019-2020. Abadepite bagize iyi komisiyo bagaragarije REB ko yakoze amakosa mu gutanga amasoko ajyanye n'ibitabo ndetse n'ibindi bikoresho byifashishwa mu burezi. REB yasabwe gusobanura uburyo yishyuye rwiyemezamirimo ibitabo bya 1,709,000 n'ibihumbi 329 n'amafaranga 937 mu gihe ibi bitabo yari ataramara kubitanga. Uyu rwiyemezamirimo yishyuwe mu kwezi kwa gatandatu mu gihe ibitabo yabizanye mu kwezi kwa 7 n'ukwa 8, ariho Depite bakunda ufite Christine yahere yabaza ibisobanuro ku cyashingiweho rwiyemezamirimo yishyurwa. Mu by'ukuri ni ikosa rigaragara, ni ibitabo byishyuwe mbere y'uko bigera ku mashuri. Iki ngiki cyo nta nubwo ndi bumenye ukuntu bari bukidusobanure tukanyurwa. Ukuntu wafata kwishyura 1,709,000 y'ibitabo, hanyuma ibitabo ukabyishyura mu kwa gatandatu, hanyuma ibitabo bakabiguha mu kwa 8. Ubuse nibyo cyangwa ntago ari byo? Ubwo bari bubitubwire. Murungi Joan ni umuyobozi ushinzwe integanyanyigisho muri REB, yasobanuye ko bahisemo kwishyura aya mafaranga ku bitabo bitaratangwa hirindwa ko yasubira mu isanduku ya leta, ngo kuko umwaka w'ingengo y'imari wari uri kugenda ugana ku musozo. Ikibazo uko cyari giteye, byageze mu kwa gatandatu amafaranga agomba gusubira minikofine, ariko uyu rwiyemezamirimo ikintu printing na packing yari yarayirangije, hari hasigaye gusa kubijyana ku mashuri. So yari ageze nko kuri hejuru ya 80% cyangwa 90% kuko yari yakoze packaging. Ni ibisobanuro bitanyuze abadepite bagize iyi komisiyo bibaza uko rwiyemezamirimo yakwishyurwa mu gihe ibyo agomba gukora bitararangira. Kavuga ngo ibitabo ngo byari ahantu ngo rwiyemezamirimo yenda kubirangiza, katari ubwa mbere twabona n'amazashya na Nyabugogo yaranahiye n'ahandi hose hagenda hashya. Ubwo yamwishyuye avuga ngo ibintu biracyari kuri kuwawe. Ese ubundi ubwo yafayira inzu iki we muri doki? Uratubwira interest ufite muri iyi payment. Interest ni ukurwana n'uko amafaranga adasubirayo cyangwa n'uko ibitabo biboneka? Ko yasubiraga he? Yarengaga igihugu cyangwa n'iminikofine yajyaga? Aba yatari muri minikofine cyangwa mu gihugu imbere y'umuntu yahumiriwe. Mwafashe 1,700,000 uyavana muri trezoro ya REB uyaha umuntu w'inshuti cyangwa wawe cyangwa wanayihaye, uravuga uti nagende nzabwira PAC ko narwanaga n'uko adasubirayo. Ese yaragiye kuyahungisha? Ikindi sinemera ko yari nayo hanze, yari ay'igihugu agenewe gukora ibikorwa by'igihugu. Ikindi aratubwiye ngo babivuganyeho na minikofine nyakubahwa Chair. Minikofine iha uburenganzira abantu bwo kwishyura batakiriye batagaragaza icyo bishyuriye. Minikofine se ibaha uburenganzira bwo kwikuramo amafaranga bihuta cyane ngo adasubira muri leta? Ko pariti wenda ntakora muri iriya purintari yabwiwe n'iki yo packing? Nta kintu na kimwe afite, yishyura 1,700,000. Ni iki cyamamaza ubwoba? Ahubwo nabitubwire kugira ngo arekure 1,700,000 nta kintu na kimwe afite. Gusa ngo yaragiyeyo bapfana iki? Ese yari yamutumiye ngo ngwino usureho ndi kubikorera hanyuma ubone kunyishyura? Babikoza mikabri ubirebye aho harimo ikibazo gikomeye. Mu bindi byagaragajwe kandi nuko REB itigeze ikatugira rwiyemezamirimo amafaranga angana na 1,996,651 birenga kuri uku kutubahiriza amasezerano yo gutanga ibitabo. Ikindi ni igihombo gishobora guterwa no kugura ibitabo ariko ntibikoreshwe. Hari kandi ibitabo 1,136,000 by'imibare byo mu mwaka wa 2 n'uwa 3 w'amashuri abanza bifite agaciro ka 1,871,071 zirenga byari byaraguzwe biri mu Kinyarwanda, ariko nyuma gahunda y'imyigishirize iza guhindurwa ijya mu Cyongereza. Aha hakaba hari impungenge kw'ibi bitabo bishobora kutabyazwa umusaruro wari witezwe. Nubwo bimeze bityo ariko, PAC igaragaza ko hirya no hino mu gihugu hakiri icyuho mu bitabo byifashishwa mu mashuri, aho usanga ikigereranyo kigaragaza ko igitabo kimwe gishobora gukoreshwa n'abanyeshuri 91 ni mu gihe kandi hari n'ibindi byibwa buri mwaka hakabura irengero ryabyo. Dieudonne Nshimiyimana, TV1.